Hey, once again, beautiful people. Reka nizere kumeze neza aho muri mu bice bigiye bitandukanye. Guhaye ikaze kuri Genesis TV by'umwihariko mu kiganiro The Vogue. Kuri canal please. 387 tuba tugaragara neza cyane ndetse aho uherereye hirya no hino ku isi cyane cyane nibihugu 44 byose aho Genesis TV ishobora kuba ikandagira. Reka nkuhe ikaze mu kiganiro The Vogue. We are here kugira ngo tuganire kuri beauty and fashion bya bintu bituma nyine feeling a confidence day to day. Njye ndi Ange Mutangana nkuko mumaze kumenyera. Uyu munsi mufitiye ibintu byinshi kandi byiza. Reka nsuzere abantu berere mu bice bijya bitandukanye bakunda gukurikirana ndetse ibiganiro ndetse na gahunda za televiziyo ya Genesis. Tudatinze munyemere duhere mu gice cyacu cya mbere cya tips. Uyu munsi nagerageje njya muri kona none ho abantu benshi batari bamenyereye. Bon, uyu munsi navuze ku bantu bagira plant cyangwa se yamisatsi y'imiterano ugenda wongera ku musatsi usanzwe ufite cyangwa se reka tunabyite wig. Ari abantu baba babitunze ariko kubyitaho bikaba ari ibintu bibagora cyangwa se ukabona ni ibintu badashoboye bitewe n'uko baba bumva ntibakogamo ntibagenda gute ntibagenza gute. Ariko today nabateguriye uburyo ushobora kwita kuri plant yawe ufite ikaba yaba fresh kandi ukayirinda umuhumuro mubi. Biba bibabaje iyo umukobwa mwiza ari mu muhanda cyangwa se ari kumwe n'abagenzi be ugasanga plante yiwe iri guhumurira n'abantu donc iri gutanga umwuka utari mwiza. Ana mpamvu no munsi ugiye kubiganiraho. Reka mbareka noneho mukurikirane igice cyacu cya mbere turaza kugaruka noneho tuganira n'ibindi byinshi bijye bitandukanye n'ugiye kuri Guhaye ikaze muri The Vogue Tips. Uyu munsi katurebere hamwe uko warinda plante yawe impumuro mbi no gusaza vuba. Ubundi iyo umugore cyangwa umukobwa asutse imisatsi y'imiterano izwi ku izina rya plante, bisaba ko ayigira isuku ihagije kugira ngo itaza n'impumuro mbi cyangwa ikaba yasaza vuba cyane bitewe n'uko ititaweho ngo ikorerwe isuku ihagije. Aha rero hari ibyo wakorera plante igahorana umucyo kandi nihumure nabi cyangwa ngo isaze vuba. Icya mbere ni ukwimesamo. Umuntu usutse plant abagomba kuyihanaguramo kenshi ndetse hari n'izimeswa kandi ukabikora mbere yuko harinda kuzamo umwanda mwinshi. Icya kabiri ni ukuyumutsa. Ugomba kwibuka ko igihe wameshe mu mutwe cyangwa wahanaguyemo ugomba kuwumutsa neza ukabona gusigamo amavuta yagenewe gusigwa muri plant uhereye aho itereye kugera ku musozo wayo. Icya gatatu ni ukuyisokoza. Hari plante ziba zisokozwa n'imisatsi isanzwe. Niyo mpamvu rero wayisutse abagomba kuzirikana ko ayisokoza kandi akayisokoza akoresheje uburoso bwabugenewe cyangwa yaba idasokozwa agakoresha intoki ayishyira ku murongo kugira ngo idasoba n'amazi gapfukagurika. Ikindi cyagufasha kurinda impumuro mbi mu mutwe wawe mu gihe ufite plant ni ugusigamo amavuta ndetse na spray irwanya imvuvu. Ni ngombwa kuko akenshi umuntu usutse plant natana no kurwara imvuvu. Ikindi ni ukuraza ingofero cyangwa igitambaro mu mutwe kugira ngo wirinde ko yasobana. Iyo wirinze ko yasobana maze bikagorana kwisokoza cyangwa bigatuma isaza vuba gerageza wambara iyo ngofero mbere yo kuryama. Ugomba kwirinda kandi kwinyagiza. Iyo ni ingingo ya gatandatu kuko burya iyo plant inyagiwemo bituma uhumura nabi ikazana umwuka utari mwiza. Icyanyuma aricyo cyakarindwi dusorezaho ugomba kuyumutsa ukoresheje icyuma cyabugenewe cy'umusatsi. Ibuka bikora nibura gatatu mu cyumweru kuko bikuraho ivumbi n'utundi twanda twose twaba turimo. Igitonderwa si byiza gusigamo amavuta buri munsi kuko byongera umwanda. Ugomba gusigamo amavuta nibura inshuro imwe mu cyumweru nyuma yo kumesamo cyangwa guhanaguramo ubundi ukajya upirizamo spray yabugenewe. Nina rero nsoreje The Vogue Tips uno munsi. Reka nkurereke gukomeza kuryoherwa n'ikiganiro The Vogue kuko kirakomeza. Yes, we are back. Ngira ngo wabonye uburyo ushobora kwita kuri plante yawe nyamuneka. Hari abantu ngo bakunda imvura cyane cyane abakobwa. Mfite amakuru yuko ngo abakobwa bari romantike bakunda ngo kwinyagiza. So rero iyo ufite aga plant nyamuneka jya ugerageza romantike ubishyire hasi
hanyuma ukitegura plante yawe wirinde kwinyagiza ndetse n'ibindi bijye bitandukanye mwarebye mu buryo ushobora kwita kuri plante yawe. Yes, munyemerere tuvuge kuri iki kintu. Hari Miss Ward cyangwa se irushanyo ry'ubwiza, donc navuga ngo ku rwego rw'isi riri kubera hari ya Puerto Rico, hitabiyemo abamiso mu bihugu bijye bitandukanye bya Afurika ndetse no hirya ya Afurika. Bon, tugira n'amahirwe umunyarwanda kazi Miss Ingabire Grace aritabira. Mu kwitabira kwe hari igice bagezeho cyo kwerekana imyenda nyine n'ubundi yakozwe n'abadesigner babo. Miss Ingabire Grace agaragara yambaye iyi kanzu muri kubona kuri screen design. Niba uri kwitegereza neza iyi kanzu yakozwe n'uwitsa kwa Motion, numwe mu badesigners bakomeye dufite hano mu Rwanda. Ni kanzu ariko nanone itaravuzweho rumwe n'abantu bagiye batandukanye, cyane cyane noneho ku rubuga rwa Twitter Ewana. Bamwe batangiye bavuga ngo Miss Wacunga ari kugaragara nk'umuntu ngo utwite, ngo yambaye igikanzu kinini ngo arimo arayishinda izo black zose, ariko babaga bari kuvuga nyine uburyo ngo Miss yambaye igikanzu ngo itari nziza habe na gato. Rimwe na rimwe bakavuga ati bamwe ibitekerezo byabo bikaba ari ngo umuntu wamwambitse ngo aratubonye nitumubonye. Yes, ntabwo ndi bucemo ngo ibitekerezo by'abantu byose mbisoza, ariko wenda hari ibyo turi buze kwibandaho. Urugero nka Bamporiki mu kiganiro yagiranye na Kigali Today yavuze yuko buriya ngo bamubajije se iriya kanzu urayibona gute bambitse Miss Grace, iwavuga ko wenda ikibazo atari kanzu, ariko nanone yongera avuga ko ari byiza ko umuntu wahawe ako kazi ko kwambika umwana w'u Rwanda baturutse ahangaha yagiye kuduserukira yagakwiye kwitonda akareba umwenda umuberewe. Ariko aragira ati ikanzu buriya wenda si nacyo kibazo, birashoboka yuko aramutse agize amahirwe agatwara n'ibyo kamba iriya kanzu ishobora kwibagirana. Ariko nubwo Bamporiki Edward we yabivuze uko hari uwahise yungamo bamwita Ingabire Makile n'umuyobozi wa Transparency International Rwanda, we yaragize ati ngo umuntu wambitse uriya mwana wagiye muri Miss Mond ngo guhagararira u Rwanda ngo urebye uko yamwambitse ngo wagira ngo bamuhaye ruswa kugira ngo amwambike nabi. Iwe iyi kanzu aragira ati nta n'ubwo ushobora kuyijyana no ku isoko, byibuza ngo ntushobora no kuyijyana guhaha. Ni ukuvuga ngo ni ibitekerezo byano bitandukanye. Shadibu nawe yunzemo apostinga kuri Twitter aravuga ati se mana uyu mwana wacu rwose turamwifuriza amahirwe masa, ariko please ngo umuntu wamwambitse ngo niyigaragaze yakiri kare aza dusaba imbabazi twese. Ni ukuvuga ngo ibitekerezo by'abantu byari ibitekerezo byinshi, kugira ngo namwe muri kwireba kuri screen zanyu muri kubona na nimero de telefone mushobora kutwandikira ibitekerezo mukatubwira mwebwe iyo kanzu byibuza muri kuyibona gute. For me nanjye ndaza kubabwira ukuntu nayibonye. Bon, dusubiye inyuma gato hari kanzu nanone mwagiye mubona bifatanye ku ruhande yari yambawe n'uwo bita Teta n'umuhanzikazi nyarwanda. Bavuga yuko ngo we yari mubereye kurusha uko ibereye Miss Ingabire, kubera ko ngo Miss Ingabire ashobora kuba atarajyanye n'umudesigner we ngo amwereke uko bayambara neza. Ariko that's it. Like for real, ibitekerezo by'abantu bibonye pe waseka. Njyewe hari ibyo nirinze gusoma bitewe no kugira ngo Miss wacu tutakomeza tumucinete, ariko ikintu twamubwira ko haje nakomeza duserukire ikamba rwose rizabe iry'abanyarwanda. Urebye difference nyine yuko nguko Teta yambaye na Miss Ingabire, umwe ngo yambaye neza ngo undi yambaye ngo buteyiteye ngo bisobanura ngo buturage, right? Hagati abantu bari kumamagara, please mwo kumamagara kubera ko ndakira message kuri WhatsApp honyine ndetse no kuri SMS. Natinze rero munyemerere nakire umutumirwa wacu buno munsi, nawe rwose atubwire kuri iyi kanzu wiriwe neza. Amakuru yawe? Amakuru ni meza. Meze neza? Ndashimira. Tuguhaye ikaze kuri Genesis TV. Murakoze cyane. Ni ikiganiro The Vogue uri sanga. Murakoze cyane. Uratangira wibwira abantu ukurikiye. Murakoze. Amazina yanjye nitwa Mfurakazi Imakile. Ndi umu fashion designer. Yes. Murakoze.
Yes. Imakire imfura fashion design niwe dufite hangaha. Uyu mwenda nambaye wakozwe na Imakire, right? Nimyenda Imakire yambaye niwe wayikozeho niwe wayidesigninze kugira ngo ibe outfit meze gutya. Nizere yuko bari kubona ukuntu twambaye waze no kuduha amanota batwandikira batubwira ukuntu babibona. Bon Imakire. Wenda mbere yuko tuganiraho kuri kariyeri yawe wabonye ibyo twari turi kuvugaho kuri ganzi y'umwana wacu w'u Rwanda waduserukiye mu Miss World ari ya Puerto Rico donc wowe nk'umu designer wayibonye gute mu byukuri iri ya kanzu ntagarimbi nkuko njye nabibonye ntagarimbi yego ahubwo aho yambawe ntekereza ko atariho yari kuri kwambarwa nk'umuntu waruserukiye igihugu muri Miss World ku giti cyanjye numva ko yagombaga kwambara ikanzu nyine ijyanye naho ari ijyanye n'ikikorwa yagiyemo iri akanzu rero ntago hari ahantu yarakwiye kuyijyana. Thank you so much. Nuko nanjye nabibonye nabonye ari rwose ari aba modo mu modo tu kwa kundi mu modo abari capable yo kwerekana buri kintu cyose umwenda wose niwe wabukoze mu gikarito niye yaba wambaye mu maso yipfutse mu maso ahisha ahantu hose ariko wenda ngira ngo yabonye feedback. Next time wenda nabona icyo kiraka azirinde ko nk'umuyobozi wacu ashobora kuvuga ngo wagira ngo yahawe ruswa kugira ngo yambike nawe umuntu wacu. Yes, that's it. Twigarukire kuri career yawe abantu baragenda baduha ibitekerezo. Why imfura fashion designer kubera iki wise inzu yawe y'imideli ugongoko? Nakoze nitwa Mfurakazi nkuko nabibabwiye mbere rero naratekereje ndavuga ngo nirihe zina nakwita kampani yanjye ndavuga ngo ntabwo ndi bujye kure y'amazina yanjye nitwa niko gutekereza ndavuga ngo ngise Mfurakazi ni ikizina kirekire ndavuga reka mpine imfura fashion design yego imfura wenda ndihine gato kugira ngo bigire injyana rero nuko nayise imfura fashion design. Wow, ni ijambo ryiza cyane kandi rijyanye ni donc rijyanye n'imyenda nyine n'abantu baba bayambaye of course. Imfura fashion design niwe dufite aka kanya muri studio tujye kuba tuganira ibintu byinshi bigiye bitandukanye ngira ngo uri kubona imyenda imanitse hariya byose ni imfura fashion designer. Bon mwibanda kuki iyo muri gukora imyenda mufite wenda nk'imyenda iri precise mamu mwibandaho cyangwa nta kintu na kimwe twibandaho urebye ahanini ariko tugendera ku byifuzo by'abakiriya bacu. Yego. Iyo ubona abakiriya muri periode runaka bari kwaka imyenda y'iminsi mikuru muri iyo periode wibanda ku myenda y'iminsi mikuru. Iyo abakiriya bari gushaka imyenda yo kujyana ahantu hasanzwe muri iyo minsi mbese twe tugendera ku byifuzo by'abakiriya kuko akenshi amasamples dukora bari make ahubwo dukora cyane amakomande y'abakiriya. Uvuze kuri iki kintu cy'iminsi mikuru utumanekereza ngira n'amatsiko imyaka yatambutse hari ukuntu twajyaga twizihiza imyaka umwaka mushya na Noheli ewana nk'urugero ngewe mu rugo buri mwana yabaga afite umwenda mushya like for real muri ibi bihe cyane cyane ko na corona yaje abantu se byibuze ubona bakoresha imyenda y'iminsi mishya mikuru sorry naba mbeshye mvuze ko bimeze nka mbere yego ariko ugereranyije ntago bikimeze nka kera ahubwo kuri ubu mu minsi mikuru ibandwaho kwambarira amakwe kwambara mu birori mu maseremoni runaka ariko kubijyanye no kwambara kuri Noheli kwambarira Noheli cyangwa bonane ntago bikiri cyane hari kera ngira ngo uko iminsi igenda iza hari ibintu bigenda bihinduka. Yego. Imfura fashion design urahanga muri studio ariko mbere yuko uza ahangaha na mbere yuko utangira ibikorwa hari background wari ufite duheho gatoya ku ishusho y'ukuntu byari byifashe before kugeza igihe Imakire Imfurakazi abaye mu designer. Nakoze urebye ntago byatangiriye wenda kuvuga ngo mfite ubushobozi ahubwo byatangiriye mu gitekerezo. Inshuti zanjye zakundaga kumbaza nakwambara gute ko mfite ibirori ko mfite ubukwe ko mfite ahantu runaka nshaka kujya wangiriye inama nakwambara iki so nkamugira inama kandi akaberwa ndetse nanjye nabitekereza nkavuga nkeneye kujya ahantu wenda nambaye nkikwiza byaba bijyanye aha nambaye gutya byaba bijyanye
ntangira kubona ko abantu bangirira icyizere bakambaza ndavuga wasanga mbifitemo impano kubera iki umuntu runaka yumva ko yakwambara ariko yabanje kumbaza kumusaba ibitekerezo ubundi wabikora nk'umwuga so mbanza kubigerageza nge nkajya nidodeshereza imyenda nkayambara abantu bakambwira uraberewe umva ma comment kuma social media cyangwa se kuma WhatsApp cyangwa se abavandimwe n'inshuti wambaye neza wazankoreshereje nangiye umwenda wa nyine nkumva barimo kubishaka cyane ndabwo se ndamutse mbigiyemo ntago byarira umusaruro nkabikora nk'umwuga atari kuvuga ngo ndi gufasha umuntu kumuha ibitekerezo so hari umu fashion designer ndanamushimira witwa Ben Fashion Design. Yes. Niwe wakundaga kunkorera. Rimwe na rimwe najyaga kumushyira imyenda akankorera ariko nyine mfite utuntu twinshi ndi njyewe yari designer ariko nkamugora nyine nshaka ukuntu nyine nkabyi masa nkaho nubwo ari designer kugira nicara ankorere design njye nkana nkashyiramo utuntu twinshi njyewe ngaya kushamugira nibitekerezo ngo sibundi wazabikoze like nka abikora nk'umudesigner na nkavuga ibintu nakavuyo numva mbona ari stress nango nabishobora so ariko ni umwana mwiza yagiye antera courage wabishobora wabikora so nuko rero byatangiye gahoro gahoro kugeza kuri uyu munsi wabaye imfura fashion designer ari yo brand yawe yego wow inangiriro nziza cyane ngira ngo wa Ben Fashion uri kuvuga yatambutse na hano mu minsi ishize nawe no mu designer na akita ko abizi azi ibyo arimo arakora I'm loving ukunonoho abakobwa bari nabyita gute nabyita ko bari gushyiramo ko haje mu bintu byose barimo ya niba ari umu designer akabikora koko kinyamwuga byamenye bavuga ngo abakobwa sinzi ngo muri KRS bikene biti ariko ndi gukunda ukuntu nowadays hari kuza impinduka wowe ufata gute umuhungu uri mu mwuga wo kudesigninga n'umukobwa ubona hari imirire itandukanye ahanini birasa yego ahubwo buri wese akagira ibitekerezo bye n'undi akagira ibye ariko twese duhuriza hamwe kugira ngo duteze umwuga wacu imbere cyangwa se duteze igihugu cyacu imbere mu bijyanye n'imideli ariko ntago ubu designer bisaba umugabo umukobwa umugore cyangwa se igitsina ntago bigendera ku muntu wari we wese ahubwo umuhungu ashaka kukwambika ikanzu ukaberwa yego umukobwa ashaka kukwambika ikanzu ukaberwa ahubwo wowe ugiye kuyambara uberwa bingana gute yego kuko wowe urabona ko wambaye kugakoti turaberewe ariko ngiye wenda cyangwa se ndashaka kukambara ntaberwe ariko cyangwa se wenda uburyo wakajyanishije n'ibindi ntago bijyanye aho twese dukora bimwe kandi ntekereza ko ari byiza ahubwo wowe ubyambara ubabyitwayemo gute ushobora kugwaga ko tugahita ugakubitaho ibintu bidasa ugasanga wishe design ibintu nigeze kubibabwiraho kumenya ikintu kikubereye ntago ikintu ange azambara aricyo mfurakazi azambara cyane ntago ari cyo uzambara nanjye nzambara ngo bishoboke umuntu uri kumamagara please ntago ndi bukwitabe ndi kwakira message za WhatsApp na SMS gusa cyane cyane ko nazo ndi kubona ziri kuza cyane ibitekerezo byanyu mu kanya ndaza kubicishamo amaso twumve comment zanyu abo kukanze ndetse na mfurakazi dufite aka kanya muri studio mfurakazi twa turi kuvuga ku kintu noneho cyo kwambara ikintu kikubereye Furakazi iyo yambaye neza handa avuga ati I'm looking perfect handa shaka no kwifotoza wenda atara nasanzwe ikora ni gute aba yambaye kose igihe cyose nambaye umwenda natekereje kandi nikoreye mbona nta kintu muri makeya kuri njyewe mbona kinshinja mba numva nambaye neza cyane cyane iyo nambaye ibintu birebire mbona bimbera iyo ngiye mu bukwe n'ibintu bigufi birambera ariko cyane cyane uzarebe iyo uri gutekereza ku bintu birebire iyo ugiye kwambara ibintu birebire bigera ku birenge akenshi aba ari design nyine itangaje nanone ego icyo gihe
cyane cyane iyo dutashye nk'amakwe kenshi dukunda gutekereza ku mwenda uzatanu ubukwe uwo mwenda rero iyo mwambaye mba nzi neza ko mbere yego yes ndabyumva cyane muri kubona ikote nambaye hari akantu kwa masaro kwa aka kantu cy'abantu benshi bari kugakoresha cyane for akazi impamvu abantu benshi rero bari kugakoresha mu bintu bijyanye wenda na n'imigongo byo twita imigongo ako niko kaje mbere y'ibindi rero ntago gakunda kuvaho utundi twose turaza ntidukomeze gukomeza tugezweho ariko ako ngako ntago gakunda kuvaho kandi ibyo kuri kagaragaza made in Rwanda yeah sure Yes, uko dukomeze tunaganira niko ngendana nasoma ibitekerezo by'abantu umva aho uherereye hose igitekerezo cyawe kirakirwa ari umuntu wanditse message aravuga ngo mubwire ngo nambwire hakorera nzaze ankoreye costume ni ayinkamiye kimihurura ambaye neza kabisa murakoze cyane ayinkamiye wamugira ahantu ukorera noneho ayinkame yarakoze kumva icyo kibazo nkorera mu isoko rya Nyarugenge hano mu mujyi wa Kigali ni fro ya mbere umuryango wa 23 uyu nawe ngo muraho neza ni Eri uri Bugesera mu murenge wa Mareba ngo njyewe ndabona iriya kanzu nacyo itwaye pe maze arabere wenda bakunda cyane ariko yongera arisubiza yohengera arisubira iriya kanzu ni mbi cyane ubwo sinzi ikintu yarashatse kuvuga ubutumwa rero bwanyu ndakomeza mwakira niko dukomeza tunaganira na mfurakazi ni igihe kingana gute umaze ukora noneho ibintu byo kudesignega ni igihe kingana umwaka n'amezi abiri yego umwaka n'amezi abiri donc aho wahereye se ni kukirura oya gifashe gute urumva birumvikana iyo utangira ugenda ubona abakiriya umwe ubundi ariko kugeza kuri ubu biraza Imana ikingura inzira kandi bigenda neza mbere abantu ntago bimvishaga ibintu bijyanye na Made in Rwanda bumvaga ko ari iby'abantu bo mu mahanga yego ariko kuri ubu abantu bari kubikunda narumva ko yakwambara ishati akayijyana mu bukwe ntajyane costume cyangwa se akajyana costume yadodesheje ataguze iri protocole so urumva ko ibintu bigenda biza yego kandi ntekereza ko turimo gukunda ibyo wacu noneho kuri ubu kurusha mbere yes message z'abantu yaragira ati ngo nayinkamiye sorry nari nyibuze da ngo nayinkamiye ngo nakonze ngo kakote ngaciye mu burongo kakagurisha ngangahe sibikira abona ni ngombwa ra najye inbox akwanditse ndasanya ndikire mubwire ibiciro yes mfurakazi reka tuvuge kuri iki kintu kera umuntu yaradodaga bakitabyita ngo ni umutayeri ni umudozi bakabiha iryo zina ubu ngubu basigara aba fashion designers iyo bavuze umudozi kuri wowe bakavuga noneho ni umudesigner cyangwa se umutayeri cyangwa se umuntu aradoda tout simplement no kukwita umudesigner uba wumva bitandukanye he byose ni kimwe hari ubwo umukiriya guhamagara ngo muradoda yego muraba designer yego mbese byose bihuriza hamwe ku myenda hari abantu ujya wita izina ari amazina asobanura ikintu kimwe ariko bitewe n'uburyo wabivuzemo akagira ngo uramusuzuguye hari igihe bavuga umudizayini kuva na kazina kanyoroshe bavuga noneho umudozi bikaba bibyaye ikindi kintu twikomerezaho gatoya kugeza muri uyu mwaka 2022 tugiye kwinjiramo reka noneho tuvuge uyu turi guheza Made in Rwanda ifite ukuntu ihagaze muri iyi minsi ihagaze gute ugereranyije na mbere kuri ubu ngubu ihagaze neza yego kubera ko abantu twahinduye imyumvire nk'uko nabikubwiye kare abantu turi kumva ko iby'iwacu ari byiza
kurusha abo amahanga niyo yaguraga made in Rwanda. Abantu benshi bari bazi ko made in Rwanda ari igitenge, ari umwenda wese ukozwe mu gitenge cyangwa se ikindi gikoresho cyose gikozwe mu gitenge. Ariko kuri ubu abantu batangiye kubibona ko ushobora kwambara ishati ya made in Rwanda, ushobora kwambara ikanzu ikozwe muri made in Rwanda kandi ukambara neza. Yego. Rero mu gihe cyashize no kuri ubu ndabona ubu ngubu ari sawa cyane. Okay, that's really great. Uyu yanditse ngo mwiriwe neza gusa nyagiye kintu avuga. Ariko uyu nawe yongera avuga ngo wamubwiye akaduha nimero ze ubwo haza kuza kubaha social media zawe ukoresha nibyo byiza kugira ngo ibintu bibe ari ibintu bisobanutse. Diane uri kutwandikira ariko gerageza wandike message imwe iri fura pana kwandika mwiriwe neza. Itwa kanaka ukomeze ugende ushyira utundi tu message duto duto biradufasha biradufasha. Yes, hari ikibazo ntajya nsiba kubaza buri muntu wese waje ahangaha imakire umuntu waje ahangane sima ko hari ubuzima aciyemo abo buzima bukaba hari icyo yakuyemo aba yumva ari nk'isomo kuri we kandi bishobora no kubera isomo mu ugenzi wiwe kuri imakire. Ni iri nk'isomo ushaka gusharinga abantu badukurikiye ikintu cyangwa se isomo na sharinga abantu bakurikiye Genesis TV na guca bugufi. Ku giti cyanjye umuntu wese yaciye bugufi mu by'ukora waba uri umuntu uri hejuru waba uri umuntu uri aho nyine sinzi ukuntu ndi bubivuge baranyumva twige guca bugufi mu byo dukora byose yaba abayobozi yaba abayoborwa. Iyo uca bugufi n'Imana irakuzamura. Yego. Murakoze. Urakoze cyane ijambo ryiza ati guca bugufi ni byiza cyane. Yeah, I know iyo uciye bugufi wa mugani Imana igerutse irakuzamura. Ni ko ibintu biba byifashe. Turi kwerekeza ku musozo. Umuntu ashobora kwibaza Imfura Fashion Week hari aho igeze ubu ngubu nk'uko babitubwiye kandi none uteganya kubigeze n'ibihe bikorwa bishyashya muteganya. Urabona ko turi mu minsi mikuru turimo gukora cyane kugira ngo dutegure imyenda myinshi kugira ngo babandi barimo gushaka amagift yo guha imiryango yego bazabone ibyo babahereza. Nanone hari n'izindi proje dutegura gutangirana n'ukwezi kwa mbere. Yes, kuko muri iyi minsi dusigaje igihe gito kugira ngo umwaka urangire. Ariko guhera nko mu kwa mbere tuzatangira gushyira hanze indi mideli mishya kandi tukore twagure muri make. Bishobotse Imana idukundiye yakomeza ikadufasha tugasoza umwaka amahoro ubundi tugatangirana ingamba nshya. Rero turi kugana ku musozo w'ikiganiro hari abantu bakubajije ahantu ukorera ndetse nazo mesaje ziri kwibanda cyane nanze kuzisoma zose kuko zisa hari abantu bagusabye kubabwira ahantu ukorera ariko nanone hari abadashaka guhita bavuga ati ndashaka akanya ariko bakifuza social media zawe kugira ngo mushobore no kuba mwanavugana mbere y'uko wenda akugereho. Ushobora kubabwira social media zawe? Kamere kuri Instagram abantu benshi bakunda gukoresha nitwa Imfura Fashion Design. Hanyuma telefone ni 0788 4 15 0788 4 15. Hanyuma ukadusanga mu isoko rya Nyarugenge flo ya mbere umuryango wa 23. Ubu singiye umuntu ugiye kukwifuriza umwaka mushya muhire na Noheli nziza cyane wa kabiri umutware wanjye. I love that. Auntie nagukunze kabisa uza kuza kubona n'ukuri ndi Kanombe ngo nagunze wambaye umweru ko nta muntu wambaye umweru ahangaha. Iri bara ni shokora shokora na reka dusoze reka dusubire iki kiganiro ahangaha ariko turi kuwa kane turi kwerekeza muri weekend. Iki kiganiro kizasubiraho ejo saa moya z'umugoroba. Banifuza ngo buri muntu wese ujya muri weekend ayiryoherwe mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Kubera ko njye numva ko music ishobora kugufasha, hari abantu benshi bagiye bampa ibitekerezo ujye udutura akarimo dushobora kureba muri weekend ibyo tugiye kugukorera. Babwira indirimbo yawe, intanye ndababwira iyanjye bashobora kuryoherwa nayo muri weekend.
muri iminsi sinekereza ko wenda niba yabaryohera niba yabashyira mu gahinda simbizi barambabarira ariko ari indirimbo ndimo kumva cyane muri iyi minsi yitwa ni indirimbo ya mbonyi ni ya album arimo gutegura nshya yitwa icyambu ni indirimbo nziza cyane irimo amagambo meza baze kuyumva yitwa gute indirimbo hari amagambo amwe nawe nagiye mfata ariko ntabwo ntitwibuka neza uko yitwa ijambo buriya hari uhita yumva iyo ariyo iravuga ku abantu bakubaza ngo abantu bazagucira wenda cyangwa se bazakwifuriza ibibi yo imana ikuzamura ni indirimbo ye nshyashya ntekereza ko bari buze kumva n'indi ndirimbo umuhanzi yaririmbiye wa mu kinyara filme eh bayita niho nyiriya anetse murava yego oh iyi ndirimbo nange ni nziza cyane irimo kumfasha cyane muri imi umuntu uri kumbaza ngo yambona gute sho nange kunyandikira kuri private social media zanje ni Ange wamutangana kuri Instagram hanyuma ukambaza ikibazo wifuza kuduha hanyuma reka nkushimire cyane wakoze cyane yakoze nange mu rugo nahangaha azazuza udusoze Nange mfate umwanya nshimire Genesis TV ko iba yatekereje abanyarwanda muri rusange igatekereza ku ba designer abari bo bose nta na kimwe yitayeho titaye ngo yarazwi uyambika Miss Rwanda uyu murabyumva rero turabashimiye cyane turanabakunda turabakurikirana kandi Imana ikomeze ibagure murakoze yes reka ushimire cyane wowe wakurikiranye ikiganiro The Vogue kugeza kigeze ku musozo reka nifurize abantu basenga ku isabato isabato nziza ndetse n'abashaka kugerwa na weekend na indirimbo n'abaturana indirimbo ya Ben Adolf ni indirimbo nziza nshyashya yise nkawe ugende uyirebe kuri YouTube yakuryohera hama ushobora no kubiri n'umukunzi wawe namwe shaka gutuma mugira weekend nziza Reka nshimire rero nawe udahwema gukomeza kuryoherwa n'ibiganiro bya Genesis nkubwira ko uri umuntu w'agaciro cyane reka nkwifurize na weekend nziza Genesis ibyo ntabwo gahunda zijya zihinduka urakomeza n'ubundi urebe ibiganiro ndetse na gahunda ya guteganyirije nge na Ange mutangana until next time